Ouais. sur le corps pour le visage vous avez des crèmes de jour et des crèmes de nuit. OK, alors c'est pas conseillé du tout de le mettre sur le visage. Non, pas du tout. Okay. Ça n'a jamais été conseillé d'ailleurs. Mm -hmm. voilà. Après, okay. les clients font ce qu'ils veulent hein, mais euh, on vous conseille pas de le mettre sur le visage. En fait. oke okeoke muraho muraho neza cyane murakomeye murakaza neza kuri shene yanjye mu ryago rya yutube ndongende abashuje ndanabakiriye nimba uje hano rero bwa mbere nge ni fani hano tuba ku bintu byinshi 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 cyane bitandukanye uyu munsi rero tugiye kuvuga ku mavuta ya francoisebet aya mavuta nayakoreshe nayakozeho ubushakashatsi ubanza ari ubwa mbere nko z'ubushakashatsi bugera aha hantu nageze naho mwihamagarira abantu ba francoise bedo nonno la banale muri farumasi mu rwanda mu bufaransa narabahamagaye mvugana nabo kugira ngo byose ndaza kubishyira hano muri iyi videwo kugira ngo mwumve icyo bavuga noneho turaza kwinjira mu mavuta ubwayo mbereke mu mavuti ibintu birimo ibintu bavuga yuko ari bibi impamvu ari bibi ibyo mbona bavuga ko ari bibi ngiye mbona mbese byose byose turaza kubivuga ndakwinginze nimba wisiga francoise bedo ntuze gucikwa n'ividewo kuko ndaza kubagira inama cyane cyane ku bantu bayakoresha ibintu bindi wakagombye gukoresha ikindi kintu ku muntu wari uri kwifuza wenda urimo ursha amavuta yo kwisiga muri iyi minsi yakubera meza ushobora kuza gusanga françoise bedo ariyo ugiye gutangira gukoresha rero umva tugiye he tugiye guhita tubyinjiramo kubera ko mfite ibintu byinshi byo kuvuga ariko mbere yo kubyinjiramo ndagira ngo manze tubizaga akabazo gatoya hari abantu bafite amatsiko menshi menshi cyane kubera ko muri iyi minsi turimo abantu bari bamurikirana turimo turagerageza amavuta wisiga mu nda ubundi ukananuka uyisiga mu nda nijoro ubundi ukaza kunanuka ubwo rero mwari muri kumva safa ntibimeze gute tubwire tubwire ariko narababwira mugende bumurikirane kuri Instagram niho nzajya mbishyira aya mavuta rero ni inshuro ya kane maze kuyakoresha ni ukuvuga ngo nagiraga jisite mbabwireho gatoya ikintu mbona ni uko ashobora kuzakora kuko buri ijoro buri gihe ndikubyuka mfite ibyuya nabizi ibyuya munda mbese ni ndi gukora siporo niryamiye ahantu nayashyize mu nda kubyuka nabizi ibyuya nari ndi kubivuga ko ejo bundi nabyutse mu gicuku njya kwihanagura kubera umuvana byari biri ku ndyaryata ibyuya byari biri kundyaryata ndabyuka njya kubyoga ubwo rero ashobora kuba ari gukora nimba uri umuntu ushaka kuyakoresha utangira ubike amafaranga uretse uko nzakomeza nzabibabwira nzajya nkomeza kubibabwira aho buhoro buhoro ikindi ya byose nzabishyira buri video n'ubundi y'ingenzi aba ndimo ndayivuga twagiye rero reka twinjire mu bintu biri siriya si francoise bedo so uyu munsi rero ndagira ngo mvuge cyane cyane ku mavuta Avid, Avid, Yintien, si non, non, yi, tandilanda wita tiraho, yi, audio, n'avo gagne nou, yu, monoku, di lango, Oui, bonjour. Um, je vous appelle. Oui, bonjour. Oui, bonjour. Oui, en fait, je vous appelle pour demander un peu de renseignements sur le produit Françoise. Ok. Mais euh, comme euh, au Rwanda, en fait, euh, c'est interdit l'hydroquinone dans les produits. Y a mais pas... nous, on a des produits sans hydro, madame. Il n'y a pas de problème. Ok. On fait les deux. Nous, on fait l'hydro pour l'Afrique et pas. Et... mais pour vous, je sais que c'est interdit. On a des produits sans hydro. Aussi. Euh... Tous nos laits, on a deux versions. On a une oui. version avec hydro pour les pays d'Afrique qui peuvent accepter, et on a la même version de tous les laits sans hydro, mais avec beaucoup d'actifs. Comme, je, comme vous, vous venez de me poser la question au Burkina, je sais que vous pouvez plus euh, vendre du lait avec hydro. On vous donnera les produits sans hydro pour pas que vous ayez de problème. Ok. Voilà. Ouais. Ok, mais pour euh, des crèmes de visage, il n'y a pas de. Pour ce qui est crème, sérum, savon, il n'y a, a que des actifs de mais il n'y a pas d'hydro. C'est que dans les laits qu'il y a de l'hydro à la base. ok Françoise bedo bafite amavuta abiri atandukanye bafite amavuta arimo idorokinone n'amavuta atarimo idokinone ni ukuvuga ngo uyu muntu yarambwiye neza ati mu bihugu bemera idokinone tubashyira amavuta ya Françoise bedo arimo idokinone mu bihugu batabyemera ntago tujya tujyana amavuta arimo idokinone ariko iki ngiki mu cyumve ko afrika yose ukuyemo mu rwanda mu rwanda niho hantu nzi honyine batemera idobo kinone ahandi hantu hose muri afurika ntekereza ko nta kibazo bayifiteho ni ukuvuga ngo ahandi hantu aho ariho hose uri ukaba ujya kugura amavuta ya francois Bedo ni ukuvuga ko ushobora kuba uri kugura amavuta arimo idobo kinone kandi twese turabizi ko idobo kinone ari kiri mu bintu bya mbere bya mbere bibi bishobora kuba biri mu mavuta oke ndagira ngo rero ngiye kubanza turebe kuri aya mavuta si sibyo ni aya ngaya reka nyashyiraho angaha bedo ni puissance francoise bedo iri yitariye nyine ntago ari karoti iyi ngiyi muyirebe ni ukuvuga ngo tugiye kureba ibintu birimo niturangiza na na bino bintu biri aho ngaho nagiye kuri site site berekanaho aho ibintu biri mu mavuta ya francoise bedo ibi ni ibyiza ibyiza ibibi noneho nyuma njyewe nakoze ubushakashatsi byanditse aha ngaha nimugira ikibazo nakoze ubushakashatsi ndi kureba ibi kubera iki bavuga ngo ni bibi ni iki nibyo ngiye kuvuga mu magambo make kubera hari ibintu byinshi byo kuvuga kandi ntabwo nshaka gukora vido ndende ariko ngiye kubivuga mu magambo yumvikana noneho murebe aho ngaho handitse de ni ukuvuga ngo ni danje kino kintu ni kibi cyane ngo etirikisi rimeto gisina mate iyi ngiyi ngo ni mbi cyane impamvu rero ari mbi narakoze ubushakashatsi ndayibona ngo ni ukubera yuko ituma imirasire y'izuba yinjira mu buryo bworoshye mu mubiri wawe kino kintu murabizi ni ikintu umora mvuga iyo ndi kuvuga kuri sani ni ukuvuga ngo hari amavuta hanze aha arimo ibintu bituma imirasire y'izuba yinjira neza mu mubiri wacu ibingibi bishobora ariho bituruka gutera za kanseri z'uruhu ikindi kintu kiboneka cyane ni ukuba wagira udutashe mu maso uze kuhita wireba mu maso niba uri umuntu ukoresha francoise bedo urebe kuko udafite udutashe dutoya noneho ariko ntago ari mu nk'ibi ngibi by'ibiheri uba ubona ako gatashe wagira ngo ni uruhu neza kamatanye n'uruhu ako gatashe kugakuraho ni misiyo ya kabisa niyo wakwisigaye ayo mavuta kugira ngo uzakureho ako gatashye n'ibintu kubera yuko nyine iyi porodagiti ituma wafata Uh, imirasire y'izuba yinjira neza mu, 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 mu mubiri wawe ubwo rero uh, ntarinze kubitindaho cyane ni ukuvuga ngo iki ngiki nyine ni danje cyane ku mubiri wacu ni kibi cyane ku mubiri wacu kubera ko imirasire y'izuba iri mu bintu bibi cyane bishobora kukwicira uruhu bigatuma rusaza vuba bikagutera kanseri bikagutera mu matashi atajya akira n'ibindi bintu noneho rero kubyirinda ni gute kuba wakwirinda ibyo bintu nii gukoresha ugukoresha sikirini nimba uri kwisiga amavuta mavuta tangira ukoreshe sani kubera kugira ngo wirinde iki kintu noneho hakaza kuza ngo sodiyumu rorilisirifate iyi ngiyi nayo baravuze ngo ni mbi impamvu bavuze ko ari mbi ni ukubera yuko ngo yiritetinga skin ni ukuvuga ngo ushobora ishobora gutuma wishimashima nimba wisiga fawunisivazi bedo ukaba utishimashima ubwo nyine nta ikindi kintu ni ukuvuga ko uh, bavuga ba, ba yuko pourcentage yayo ya zero point cinq pourcent nta kibazo yatera ubuzima ariko iyo bizamutse bikagera ku icumi no kuri mirongo itatu bitangira kuba byagutera kwishimashima cyangwa be ariko muri francoise bedo ntabwo tuzi tuzipfusentaje irimo ishobora kuba ari nkeya akaba ariyo mpamvu nta muntu ujya wishimashima cyangwa ngo agira iti ikindi kintu nanone iyi sodiyumu iba mu bintu byinshi n'ubundi dukoresha iba mu masabune iba mu biki rero ko biri hano muri francoise bedo ntabwo wahita ugenda ugwa ngo ayo mavuta ntibikire kuko ni ibintu n'ubundi biba mu bindi bintu dukoresha icyo ngicyo rero nta kintu nge ntago nta niwe twagiye reba iyi hahita yakurikizaho ngo iyi iri iyi iri monene rero ikintu nayo ifite ni iritasiyo ni nk'ibyo ngibyo neza nk'ibi bya sodiyumu bishobora gutuma wishimashima cyangwa ukaba waba umutuku ibintu nk'ibyo nimba rero utajya ubigira ni ukuvuga ko fransazi bedo nta kibazo igufiteho noneho wumve yuko n'aya mavuta arimo iri monene aha ngaha birambitseho irimo n'aya ngaya irimo ibintu byo hafi ya byose françoise bedo ifite n'aya mavuta yandi yose twisigara bifite buretse bimwe bintu ndibuze kubereka ayandi mavuta aba adafite noneho twagiye haza iyo rimone haza iyi amaparaben nari ntabwo yavuzeho ubu ushize aho twari turimo turavuga ibintu by'amashampo bavuga ko ari bibi cyane gukoresha mu mutwe wawe ibintu birimo paraben ariko noneho ndi ko ndi gukora none ubushakashatsi nabonye yuko hari abadogiteri bavuga yuko abantu ngo barimo baravuga ngo ntimugashyire paraben mu mavuta ariko ngo amavuta uramutse utashyizemo parabeni ibintu bishobora kuba bishobora kuza ari bibi kurushaho ati kubera iki parabeni ikintu zikora ni zituma ni ukuvuga ngo ibafashe amavuta murabona ibintu byose biri muri aya mavuta biba bivanze noneho izi paraben ikintu zikora zituma bya bintu byose bivanze bitari buze kugira haba harimo amazi haba harimo arovera n'umbaze nibiki hataba hagira wenda ikibora cyangwa mbese ni konfi oservatemuri kumva konserivateri noneho non, ababadogteri baba bavuga ati uramutse udashyizemo konserivateri iri bubikonserive neza ibintu bishobora kuba nyuma amaogsidasi ashobora kuba mbese um, bishobora kuborase sumbaze sumbaze ukuntu ntabyita mu kinyarwanda ibishobora kuba muri ayo mavuta nibyo byaba bibi kurusha consekansi z'amaparabene rero iki ngiki baracyari kukidisikasingaho nimba koko parabeni ari mbi cyane cyangwa ahubwo niba udashyizemo parabeni ari bwo byabera bibi abantu kurushaho iki ngiki ngira ngo tucyumvikane ni ukuvuga ngo izi parabeni n'ahangaha zirimo n'ahangaha zirimo ntabwo bari bashobora kubikura mu mu bintu dukoresha n'ubwo bavuga uko ari bibi mu buzima mu mashampo niho babikuyemo kubera yuko gukora mu mashampo hari ibindi bintu wasimbuza mu buryo bworoshye cyane ariko mu mavuta kuko baba bavanze ibintu byinshi cyane bitandukanye gukuraho konservateri nk'iyi nziza murumva ko ari ikibazo ubwo rero icyo ngicyo mbavu mbabarire kuvuga ibintu byinshi ariko nuko nshaka kubasobanurira ni ukuvuga ngo murabona bino bintu byose bino bintu byose berekanye muri Françoise bedo yuko ari bibi ni ibintu n'ubundi bisanzwe ni ibintu dusanzwe tubona mu yandi mavuta naratangaye cyane maze gukora ubushakashatsi kuko njye niyumvishaga ko ndabonamo ibintu bitabaho noneho reka mbereke ikintu gitandukanye francoise bedo itandukaniyeho n'aya mavuta yandi harimo iyi hano harimo citric acid murabizi icyo none kintu cyo gutuma ukoresha sani sikirini sitirikaside iba ituma uruhu rwawe ruba sansibule ku zuba umuntu wese wisiga fonsuwa zibedo amenye yuko ikintu cya mbere cy'ingenzi ari uko akoresha sani harimo harimo sitirikaside murabizi ko nayo ari nziza mu bintu byo gutuma uruhu rwawe ruba kureri kudona ekara ekara ku ruhu rwawe noneho harimo ikingenzi cyingenzi cyingenzi nakunze asikorobike asid asikorobike asid rero ni iki ni vitamine c kubona amavuta arimo iyi ascorbic acid atari ntibavuge ngo vitamin C ahubwo ascorbic acid nyine iyi vitamin C muri piwafomu yayo ntago biba byoroshye ntabwo amavuta yose abamo iyi vitamin C kandi murabizi ko vitamin C mana yanjye none ikindi kintu kindi kiri muri aya mavuta cyanatumye mitanumvanya nyakunze nanjye ubwange harimo na vitamini e ubu ushize ku bantu bankurikirana mwararebye nari ndi kuvuga nari ndi kuhabwira ati uramutse ubonye amavuta arimo vitamini C na vitamini e byose biri muri ayo mavuta yaba ariyo mavuta ari perfect ampurisi amaserumu ya vitamini c na vitamine e biri kumwe ahenda kubi ariko muri aya mavuta nyine ufite vitamini c ufite na vitamine e bino bintu rero iyo byahuye bihita bituma ayo mavuta aguhereza uruhu rwiza akarinda amafuriya adikoze kwinjira mu ruhu rwawe ngo arwice mbese arinda uruhu rwawe gusaza afite ibintu byinshi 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 cyane byiza pe ni ingenzi ni ingenzi ku ruhu rwacu irinda amafuriradiko kugira ngo atinjira mu mubiri wawe akawica ni ukuvuga ngo irinda gusaza ituma nyine ihereza ekara nyine kwe isi uruhu rwawe ariko mu buryo butari bubi ntabwo ari ugutukuza ndagira ngo ndagira niba uzi umuntu ukoresha aya mavuta cyangwa wari ufite gahunda yo kuyakoresha umbabarire umusharingi umusharinge iyi videwo urabumukunda rwose kubera yuko bino bintu umuntu wese ukoresha amavuta agomba kubimenya kandi nimba utarakora sabusikarayibe kuri iyi cyenda yanjye uhite gikora kuko uzahakura ibintu byinshi byinshi cyane bitandukanye ntuzekubagirwa no gushyira layike kuri iyi videodekadukobezwagiye ni ukuvuga ngo murabona aya mavuta nta kintu na kimwe na kimwe kibi kirimo tumaze gusobanura ibingibi byose nta kintu na kimwe kibi kirimo ku ruhu rwawe ikintu kimwe cyonyine kibi cyari kirimo ni uko hari zimwe bashyiramo idrokinone ni ukuvuga ngo rero nimba udashaka gukoresha francoise bedo biroroshye cyane genda ufate itarimo idrokinone uraba ufite amavuta meza ashoboka nkurikije ibintu rero biri muri aya mavuta ngena navuga ko ari meza ariko ko ugomba kuyakoreshanya na sasikirini tuzayagura hano kuri cena kugira ngo tuyaturayinge kuko ndabona n'umuntu w'igikara yayakoresha kandi ntamutukuze ahubwo akamuhereza nziza gusa uguze aho ngaho atarimo idoroki none yaguhereza atanziza ntagutukuze ikindi kintu kandi mugomba kumenya ntago ari ibintu uzahite ubona ako kanya bizasaba igihe nyine kuko atarimo birabiya agitifu bikomeye cyane bishobora kugutwara amezi atandatu bitewe nuruhu rwawe bizasa ayo ngayo rero reka tuyiveho reka tujye ku ya kabiri iya kabiri rero nayo yumva nta hantu iriya ya karoti nta hantu iriya ya karoti niyo wamaze kuvugara yesi ya nta hantu urebye nta hantu itandukanye nira tumaze kuvuga bya bintu n'ubundi nibyo birimo bya bintu nari namaze kuvuga biriya bibi harimo etirekisi metasinamate hariho hano harimo n'iyi alpha izometi aya no none alpha isometi aya none haryama yanditse hehe reka ndaje ndebe harimo n'ibya bindi mbese ni nka bya bindi uba uretse rina linarolu na benzole arikoru ariko ibi bintu byose muri kubona ahangaha ikibi cya bino byose ntari inasobanuye mbere byose ikibi cyabyo ngo ni erita ngo bituma wishima cyangwa ukaba waba umutuku nimba rero ujya ukoresha yawe amavuta ya fransifo hasi bedo ukaba bitajya bikubaho ubwo nyine nta kibazo kirimo muri kubona ko byose ni byiza uretse bya bindi noneho ikintu kibi nanone muri aya mavuta ya karoti ni uko kuri mu bihugu byemera idrokinone muri aya mavuta ya karoti bongeramo idorokinone ok iyi lisite rero nashaka kubereka iyi lisite ndi gukora ubushakashatsi naguye kuri iyi lisite n'amaporoduwi atemewe mu gihugu cy'ubufaransa kubera ko harimo idrokinone za karolayiti zuzuyemo na za feya endi wayiti na revorisiyo ariko hano harimo harimo francoise bedo imwe yonyine ya yindi ya karoti niyo irimo iriya ya karoti ariko nabibashije,

waba ubizi neza ijana ku ijana ko nta idarokinone irimo ariko ku bantu bayikoresha mwaza kudushyiraho nka komateremu mukatubwira koko nimba mubona ko idatukuza cyane oke videwo rero igitangira uriya muntu yabivuze neza yuko amavuta amavuta ari yabo manini atagenewe kwisiga mu maso bafite ayandi mavuta mato y'aho ubwo yabigenewe kubera uruhu rwacu rwo mu maso rutandukanye n'uruhu rwacu rwo ku mubiri abantu rero benshi bazi ko ngo iyo ugiye kwisiga amavuta yo mu maso uba ugiye kwitukuza kandi si ibyo do aya mavuta ntayarebeye n'ayo ashakishije afite ama a gusa gusa ni ukuvuga ngo biriya bintu byose twari twabonye ngo bitume izuba ryinjira mu maso ya ngo bituma ngo wishimashima bira bintu byose mu mumavuta yabo ikindi kandi igihugu ricyo cyose waba amavuta yabo yo mu maso na hydroquinone na agira ibingibi nabyo ahubwo hano harimo lactic acid iyilatic acid kiza amatashe ni nziza cyane kuri rwacu rw'abirabura iyi serumu tuzayigura tuzayigura hano kuri n ntrin turebe ibintu biri muri aya mavuta nim ma ama, gusa amavuta yo mumaso ikintu rero ikindi cy'ingenzi nashaka kuvuga nimba ushaka kugura aya mavuta ntugende ngo ujye gupunguza ngo urashake iya makeya genda uyigure ahantu habigenewe pirate zaho zimeze nabi muri iyi minsi hari ubushize bavuga ngo urebe icupa rimeze gutya ariko noneho abano besikoro basigaye banashaka amacupa yashizemo francois bedo bakashyiramo ibindi bintu umva mugende muyigure ahantu habigenewe kuko pirate zayo mu zirimo ziricira abantu benshi uruhu muri iyi minsi ikindi kintu hari umura nkuko nabibabwiye abantu bo mu rwanda ntago bagikora izirimo idorokinone niko ntekereza ko zitagiye hari wenda zirahari ntawamenya ariko nimba uri kuba warayikoreshaga mbere ukaba ubona ubu ngubu byahindutse ukuntu ashobora kuba ari uko mbere wakoreshaga irimo idorokinone ubu ngubu bikaba uri gukoresha noneho itarimo idorokinone mwumva ubu ni bwo bushakashatsi nakoze nibyo nibone namwe ngira ngo murabibonye ntago ndimo ndabihimba nanjye naratangaye kuko ngena nari nzi ko birasangamo ibiti byose ariko nicyo cyiza cyabo bafashe amavuta y'abantu bashaka kwitukuza bafata n'amavuta y'abantu bashaka uruhu rwiza ariko badashaka kwitukuza noneho rero ndagira ngo mbabwire nyuma yo kubona bino bintu byose kuri aya mavuta nafashe desiziyo yuko ngiye kuyaturayinga yesi nari nabuze ngo ntago ntakintu na kimwe cyakwicira umubiri kiri muri aya mavuta ubwo rero tuzayaturayinga tuzaturayinga ubundi turebe ukuntu bizangendekera ariko ntago ndabashuwa ngo ni ryari bishobora kuba umwaka utari ntago mbizi mu mu muze kumbwira muri komantere ukuntu mwebwe mu byumva ngewe ni uko ubushakashatsi bwange bwagenze mwakoze cyane rero gukurikirana iyi videwo nizere ko hari ikintu yabafashije mukomeze mugire ibihe byiza nahuta.